tubaha ikaze mu nkuru yacu yitwa Urukundo rwica. Uyu munsi turabagezaho igice cya mbere kandi turizera ko iyi nkuru izabaryohera cyane. Reka inkuru yacu tuyitangire kwa Steve mu rugo. Byuka muhungu wa, dukeneye kurangiza akazi ka Mr. James. Nabyukanye isereri numva umubiri wacitse intege, nerekeza mu bwogero. Ejo igihe nk'iki njye na mama twarimo tubagara umurima Mr. James aherutse kugurira umushinga. Kuva natakaza akazi kanjye, mama amfasha gushaka kandi kazi nubwo kataraboneka. Sinzi impamvu mama yanga kuvuga kuri papa. Sinigeze mbona papa kandi mama ahita arakara iyo ngerageje kubivugaho. Ngitekereza ibyo, mama ahita ambwira ati, Steve, urakora iki umu? Ku mugoroba mfata icyemezo cyo kujya gusura sheri wanjye Jenny. Hashize ibyumweru yanga kunyitaba. Ngera kuri apartment se yamuguriye kubera uburyo yitwaye neza mu kuba umuyobozi mukuru wa company. Ikintu kidasanzwe cyahise kinkubita ku ruhu ubwo nahageraga ngasanga nta n'inyoni itamba. Umutima watangiye gutera cyane mbonye imodoka ya papa wiparitse. Ntangira kwibwira ko ashobora kuba ari mu byago. Ninjira muri salon nsanga nta muntu n'umwe uhari. Sinashakaga kumvikanisha urusaku kugira ngo papa we atamenya ko nahageze. Jenny ntiyari yarigeze ampresenta kuri papa we kubera impamvu yari azi cyane. Nombokera ku muryango we nk'ingoro urugi bucece, ngira ngo hatazamuka urusaku rugatuma ntamurokora igihe yaba ari mu kaga. Ibyo nabonye n'agahomamunwa. Jenny aribwira ati, nari ndi ku biro byanjye ubwo nakiraga mesaje ya sekreteri wa papa ivuga ko anyoherereje umwunganizi mushya wa kampani. Ntabwo nabyishimiye nubwo nyuma y'agahe gato natangiye gukunda Tony. Papa ntashaka kongirana agakungu n'abasore b'abakene. Ndabizi ntazashyigikira urukundo rwanjye na Steve. Nahisemo guhagarika umubano wanjye na Steve ngakomezanya na Tony. Byongeye kandi, Tony ni umusore mwiza kandi ukora cyane. Izuru rye rihagaze rihora rinkururira kumushaka. Ahora anyitaho. Buri mugoroba tujyana muri club tugasinda ubundi tukaryamana. Uyu munsi nyuma y'akazi, njye na Tony twajyanye gusangira ifunguro rya nimugoroba. Nyuma yo gufata ifunguro, nasabye Tony kujya guhamagara Steve nkamubwira neza uko ibyanjye nawe bihagaze kuko sinakomeza kumubeshya. Nafashe telefone nshyiramo sim card yariho nimero ya Steve. Ubwo nindaga kumuhamagara, umuntu yakomanze. Nahise menya ko ari Tony. Ninjira. Ati, nshobora kwicara? Nanjye nti, umeze neza Sheri? Arasubiza ati, yes. Mita numva intoki ze zinkorakora mu musatsi. Ntabwo narindi muri modu, ariko sinari kubasha kwihagararaho numva ibiganza bye byorohereye binkarisa ndetse n'impumuro ihebuje y'umubavu we. Numvise uruhu rworohereye ku minwa runsoma, nanjye ndamusoma nk'aho umubiri wanjye ukoreshwa n'uwe. Yamanuye imyenda nari nambaye, njye sinashoboraga kubyanga. Shiduka umugongo wanjye wageze ku buriri, ubundi numva umubiri we watangiye kwinjira mu wanjye. Ibyo byose byabaye amaso yanjye ahumirije. Numvise ijwi nsanzwe nzi risakuza ngo, what? N'ubu amaso mbona Steve yamaze kuntera umugongo asohoka mu cyumba cyanjye. Nshigukira hejuru nti, Steve, nshobora kwisobanura? Ntararangiza ayo magambo, Steve yari yagiye kare. Tony atuye inde? Nyuma y'amezi atatu, mama yanshishikarije kwikomereza n'ubuzima bwanjye. Nyuma y'uko ibyo byose bibaye, nanjye mpitamo gushyira ingufu mu gushaka akazi. Nambara t-shirt, ipantaro y'ikoboyi na bodaboda, ubundi njya gufata akayaga muri quartier. Mu nzira ngenda, nsanga umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 20 akubita inshyi kandi atuka umusore uri mu kigero cy'imyaka 30. Ku ruhande hari undi mukobwa ugerageza kumubuza. Mr. James ahitaza maze mu ijwi rituje ati, ndakwirukanye, nk'izo mfunguzo z'imodoka. Mr. James na ba bakobwa bombi bahita binjira mu gipangu
wa mushoferi bamusigaho. Nahise negera wa musore ndamubwira ntihangane musore. Yarambwiye ati nitwa Paul. Ambwira uburyo yagongesheje imodoka ya bose ikangirikaho akantu gato, maze mu gihe yisobanuraga umukobwa wa bose w'umwirasi amuramiza inshyi zitabarika. Twahanye nimero za telefone maze twerekeza mu byerekezo bitandukanye. Ngenda nivugisha nti ndatekereza aya ari amahirwe yanjye yo kubona akazi. Mr. James agiye gukenera umushoferi mushya. Natashye nihuta cyane ngo mbwire mama iyo nkuru. Ku wa gatandatu mu gitondo nari nageze mu rugo kwa Mr. James. Namaze ibyumweru bibiri mwinginga ngo mpakaze. Ku nshuro ya nyuma yarakampaye, ubwo Nancy umukobwa we w'umwirasi yasabye ko nzana diplome n'uruhushya rwo gutwara. Nari mfite ubushobozi bwo gutanga ibyangombwa byose nasabwa ngo mbone akazi. Mr. James yarambwiye ati ndaguha akazi ariko ugomba kubahiriza ibi bikurikira. Uzajya woza imodoka zanjye mu gitondo na nimugoroba. Ntiwemerewe gutwara imodoka yanjye mu ngendo zawe bwite. Ntiwemerewe gutereta umukobwa wanjye uwo ari we wese. Nyuma yo kumbwira ayo mategeko atagira ingano ngomba kubahiriza, nari nayarambiwe. Ariko nta kundi nagombaga kuyubahiriza, kuko nari nkeneye amafaranga yo kugurira mama imiti. Nancy ati akazi karatangiye aka kanya. Sohoka ujye koza iriya modoka y'umweru iri hariya mu kanya ugiye kuntwara kuri supermarket. Nancy ati mbega uyu munsi ni sinshobora kuvuga ayandi magambo. Ubwo Mr. James ati witeguye gukora akazi? Reka tugaruke ku rundi ruhande aho undi mukobwa wa Mr. James witwa Vera yarari. Nari ndi mu cyumba cyanjye ubwo numvaga mukuru wanjye mu ijwi ryo hejuru avugisha umuntu kuri escalier zo hasi. Nza kuvugisha Steve, umusore mwiza wari umaze ibyumweru bibiri aza gusaba papa akazi. Nibaza impamvu umusore mwiza nka Steve atabasha kubona akazi keza kamukwiri. Ndavuga nti papa, uyu munsi ni kuwa gatandatu, wamuhaye akazi? Papa ati mva mu maso mbere y'uko nkora mu kiganza. Nirukira mu cyumba cyanjye. Ngeze mu cyumba ntangira gutekereza. Papa nta na rimwe ajya ashimishwa n'ibyo nkora, ahora nshinja kwica mama. Bambwiye ko mama yapfuye akimara kumbyara. Sinigeze nonka ku mashereka ye mbere y'uko ashiramo umwuka. Mu cyumba cyanjye nariho ndira ubwo narungurukaga Steve yoza imodoka. Nahagaze mu idirishya nitegereza ubwiza bwe n'uburyo azenguruka yoza imodoka. Ni ikiremwa gihebuje ubwiza pe. Naribajije nturatekereza neza Vera? Nihaye isezerano ryo kudakunda undi muhungu kuva Lucas yanca inyuma, ubundi akanjugunya agakomezanya n'umukobwa w'inshuti yanjye Tania. Nashigukiye hejuru ubwo Nancy yinjiraga maze akambaza aturi mu biki Vera? Kuki umwitegereza wirigata iminwa? Ndibaza ntese nirigataga iminwa? Nta burenganzira mfite bwo kureba mu idirishya ryanjye se? Nancy aravuga ati nizere ko ibyo nkeka atari byo. Nanjye ndamubwira ntibyo ari byo byose, mvira mu cyumba. Nancy agenda avuga ati nubwo ntamukunda ndafuhe iyo mbonye Vera mwitegereza. Naba nafushye? Oya, sinshobora gufuhira agasore k'agashoferi. Reka tugarukiye ku ruhande rwa Steve. Nyuma yo kujyana Nancy kuri supermarket yambwiye ko mujyana kureba inshuti ze. Tuhamara hafi amasaha atatu tugaruka bwamaze kwira. Ndibwira nti mama ubu yahangayitse, telefone yanjye yazimye, nta sharijeri mfite ngo muhamagare. Birangiye akazi k'uyu munsi karangiye. Mugejeje mu rugo njya guparika imodoka. Ngeze mu rugo, muhungu wa wari uri hehe?
mbabarira mama, telefone yanjye yari yazimye. Inzara iranyishe, nshobora kubona icyo kurya mbere yo gusubiza ibibazo byawe. Namubwiye ibyabaye byose uyu munsi, ariko mudu ye yahise ihinduka acyumva izina Mr. James. Reka nizere ko ibi bintu ntacyo bihishe. Nyuma yo gufata ifunguro rya nimugoroba, noga vuba vuba kugira ngo mpite ndyama kuko nari naniwe. Telefone yanjye mboniratse nk'iyakiriye message. Ndibaza nti ninde unyoherereje message muri iri joro. Nshuti bakunzi ba Imbaduko TV, aha niho igice cya mbere cy'iyi nkuru yacu urukundo rwica kirangiriye. Tubashishikariza gukurikirana iyi nkuru kuko ari inkuru iryoshye irimo ubutumwa bwinshi mukeneye mu buzima.